kuva igice cya cumi na gatatu. Mose abibutsa uko bavuye muri Egiputa. Uwiteka abwira Mose ati, mwezi uburiza bwose bwo mu Isiraheli wowe ubwanjye, imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo ni ibyanjye. Mose abwira abantu ati, mujye mwibuka uyu munsi muviriye muri Egiputa mu nzu y'uburetwa, kuko Uwiteka abakujeho amaboko, ntimuzagira imitsima yasembuye murya. Uyu munsi muviriyeyo ni wo mu kwezi Abibu. Kandi Uwiteka nakujyana mu gihugu cy'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamoni n'Abahivi n'Abayebusi, icyo yarahiriye basekuruza bawe ko bazakiguha, igihugu cy'amata n'ubuki, uzajye uziririza uwo muhango wera uko kwezi gutashye. Iminsi irindwi ujye urya umutsima itasembuwe, ku munsi wa karindwi hazabeho umunsi mukuru w'Uwiteka. Imitsima itasembuwe igiribwa muri iyo minsi uko ari irindwi, ntihakagire imitsima yasembuwe ikubonekaho, kandi ntihakagire umusemburo ukubonekaho mu gihugu cyawe cyose. Kandi kuri uwo munsi uzabwira umwana wawe uti, ibi byatewe n'ibyo Uwiteka yankoreye ubwo navaga muri Egiputa. Uwo muhango uzakubere nk'ikimenyetso gishyizwe ku kuboko kwawe n'urwibutso rushyizwe hagati y'amaso yawe, kugira ngo amategeko y'Uwiteka yo mu kanwa kawe, kuko Uwiteka yagukuje amaboko muri Egiputa. Uwo muhango uzakubere nk'ikimenyetso gishyizwe ku kuboko kwawe n'urwibutso rushyizwe hagati y'amaso yawe, kugira ngo amategeko y'Uwiteka yo mu kanwa kawe, kuko Uwiteka yagukuje amaboko muri Egiputa. Nicyo gituma ukwiriye kuziririza iryo tegeko mu gihe cyaryo uko umwaka utashye. Amategeko yo kwereza Uwiteka imfura zose n'uburiza bwose. Kandi Uwiteka nakujyana mu gihugu cy'Abanyakanani akakiguha nk'uko yakurahiye akarahira na basekuruza bawe, uzarobanurira Uwiteka umwana w'uburiza wese n'uburiza bwose ufite mu matungo yawe, abahungu bazaba Uwiteka. Kandi uburiza bw'indogobe bwose uzabucunguza umwana w'intama, kandi nudashaka kuyicungura uzayivuna ijosi, kandi imfura z'abantu iz'abahungu bawe uzazicungure. Kandi umwana wawe nakubaza mu gihugu kizaza ati, ibi ni iki? Uzamusubiza uti, Uwiteka yadukuje amaboko muri Egiputa mu nzu y'uburetwa. Farawo yinangiye ngo yanjye kutureka. Kandi umwana wawe nakubaza mu gihe kizaza ati, ibi ni ibiki? Uzamusubiza uti, Uwiteka yadukuje amaboko muri Egiputa mu nzu y'uburetwa. Farawo yinangiye ngo yange kuturekura, Uwiteka yica uburiza bwose bwo mu gihugu cya Egiputa, imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo. Nicyo gituma njya ntambira Uwiteka uburiza bwose bw'igitambo, ariko imfura z'abahungu banjye zose njya nzicungura. Uwo muhango uzabe nk'ikimenyetso gishyizwe ku kuboko kwawe, kandi ntibishyizwe mu ruhanga rwawe hagati y'amaso yawe, kuko Uwiteka yadukuje amaboko muri Egiputa. Uwo muhango uzabe nk'ikimenyetso gishyizwe ku kuboko kwawe, kandi ntibishyizwe mu ruhanga rwawe hagati y'amaso yawe, kuko Uwiteka yadukuje amaboko muri Egiputa. Farawo amaze kureba ubwo bwoko bugenda, Imana ntiyabacisha mu nzira inyura mu gihugu cy'Abafilisitiya nubwo yari yobusamo, kuko Imana yibwiraga iti, abantu be kwicuza ubwo bazabona intambara ngo basubire muri Egiputa. Ahubwo Imana ibagendesha ibizigo, ibacishije mu nzira inyura mu butayu ikajya ku nyanja itukura. Abisirayeli bava mu gihugu cya Egiputa bafite intwaro. Mose ajyana amagufa ya Yosefu, kuko yari yararahiriye Abisirayeli indahiro ikomeye ati, Imana ntizabura kubagenderera, namwe muzajyana amagufwa yanjye ni muvino. Bajya bava i Sukoti babamba amahema muri Etamu, aho ubutayu butangirira. Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere ari mu nkingi y'igicu ngo abayobore, nijoro yabagendaga imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo abamurikire, babone uko bagenda ku manywa na nijoro. Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere ari mu nkingi y'igicu
ngo abayobore. Nijoro yabagendaga imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo abamurikire, babone uko bagenda ku manywa na nijoro. Ya nkingi y'igicu ntiyavaga imbere y'ubwo bwoko ku manywa, kandi iyo nkingi y'umuriro ntiyaburaga imbere yabo nijoro.